Ariko Tracy, ntabwo ushobora kujya gufasha mama? Ni ukubyuka wicaye hano, nta kindi kintu uba ufite cyo gukora? Ese wowe ahubwo uba ureba iki buri gihe muri mashini? Nta kintu ugikora, urabyuka ukaza ukicara aha ngaha ukajya muri mashini, usigaye ubundi uhugiye mu biki? Umva, mba ndi gucatinga na chéri, turacatinga, nta nubwo mba numva nshaka kuva mu mwanya. Yego, usigaye ufite chéri? Cyane, mfite chéri. Umva, chéri wanjye Imana aratwite. ishimwe. Umva, Banza umurebe. munyereke. Wamubonye? Ndabona ari bogari. Umva, wamubonye? Ariko ese wanyeretse uwawe? Ariko wanjye agiye kuza mu kanya, uraza kumubona. Nese ubu ku buryo reba igihe gishize amubwira ngo munyereke, yewe banza ari idage, umuntu utinya kunyereka muri phone. Ese bitwaye iki se agiye kuza mu kanya ukamubona? Rindira we uramubona. Yewe, mfite amatsiko, ndaza kuba ndeba uwo muntu wahishe ngo ni surprise. Ni surprise, ndashaka gutongora Ariko wowe none na mama wanjye uramubereka. Urebye uwanjye aratwika, ejo bundi yari yagiye Dubayi. Igihe muba mwahire mwicaye aho gusa, muba mureba ko muri kunyicisha inyuma, muraza mukituriza, imirimo ikagenda ikanyica muri aho mwenyine. Marega nawe tuba turi mu kazi, ntabwo uzi ko ari na gucunga. Nanjye nari ndimo nitegura, reka nikomereze imirimo yanjye mbihorere. Umva, ngo mufite umushyitsi, ngewe murantunguye, ntabwo nari nzi rwose ko mufite umushyitsi. Ese ni uwahe? Ndashaka kugutungura. Ni uwahe se? Ni uwahe? Ndaza kubikubwira. Ngaho, ariko uwo muntu uri guhishasha ubwo ari serious? Ari serious, ndabizi, tumaranye igihe. Mumaranye Nari igihe? narabikwishe, tumaranye igihe. Umva, cyakora ngize amatsiko, icyo nzi cy'uwo muntu wahishe cyangwa ndamukemura. Yego. Ubwo iyo umuntu yari afite umushyitsi, mwaza ngo munamfashe koko? Ma, ihangane, ma, ihangane. Ndabona mwamwantereranye rwose. Abakobwa nawe urabazi. Ihangane rwose, mbanze numva iby'uwo mushyitsi. Niko kagira inkuru, murakorana se? Ni uwahe? Ni uwahe? Cyangwa mwariganye? Ufite amatsiko menshi. Amatsiko nyine, ibaze. Waretse ukabanza Oya, ukamubona. mbabarira umbwire kugira ngo mwitegure umuntu igihe mumaranye mukunda igihe, niko nabimenye. Mama, nawe neza utaza kwifashishamo. Yari ari kwitegura neza. Uriya muhungu agomba kuza, agomba kuza akakubaza. Yishimye. Yishimye. Yego ko nyagasani. Reka tumaranye igihe. Oya, sibwo ntanze kuzana umukwe mu rugo, ariko sha uri umwana Ibaze mubi. mutanze. Ubanza ari nayo mpamvu wamuhishe, ariko ntacyo. Ibaze mutanze. Eh? Yari yakumva bwiza, ntabwo nshaka abandi. Ese mama, iyo ndeba ubona nakuzanira umukwe mubi? Ubu reka nitegure, ni ukuri. Eh, umva, Reka ngira vuba. Ndashaka ko ataha ameze neza, Iyi avuga ni ati, surprise mu nkoreye. "Rero nari Ndazibaza. ndindiriye." Cyangwa wagize ngo bizantera ishyari, wagize ngo bizantera ishyari. Ese mukuru wawe? Umva, wa mwana we, nta shyari nakugirira. Nawe ati nzabibwira mama wenyine, yitegure amfashe gutegura byonyine. Umva. Icyo nashakaga wowe, niyo mpamvu Mbwize nabiguhishe. Noneho Sawa, nta ugize kibazo. agashyari. Oya, nyine. Ugize agashyari. Nyine ndabizi, ni nabyo mwaketse ko bizambabaza, ko nta n'icyo bimbwiye. Mbese mama ko yabimfashijemo, yamfashije buri kimwe. Nta Numvaga kintu ko na kimwe bimbwiye. Nta kibazo. Mwatekereje ko nshaje ariko nta makuru mufite. Umva, hazashya, mwitegura umushyitsi uzwi, ari ubwo nkibimenya. Nasa nawe uramubonere. None ndamubona, iyo mbimenya nawe nkamwitegura, ubwo yamwiteguye. Mwagize ngo njye mfite ishyari. Oya, nasa nawe uramubona, nanjye simuzi. Mama. Umva, nanjye Nanjye nzaba simuzi, ariko nizera ko ugiye kunzanira umukwe mwiza. Ese Mwana mama, wanjye. Mbona utegeye. Mfite amatsiko. Murindire, murindire. Amatsiko y'umukwe wanjye pe. Ariko wari umukeneye. Mukenyeraga abakobwa banjye. Biragaragara. Namwe nimugera mu ngo zanyu bizanshimisha. Ma, birambabaje kuri, birambabaje, ntabwo ushobora kubimenya. Umuntu wanjye azane chéri we mumwemere, niyo mpamvu umwana wigisha ko nta kibazo. Ufite ishyari ry'umuntu wawe. Oya, nta shyari ngufitiye, ariko nawe basi nyine ikintu gisa kinyereka ko mwabuze ati banza nuko ashaje nzazi mu rugo, ahubwo nanjye nzi impamvu bikubwiye. Nyine umaze iminsi uri mu kazi, uri busy mu kazi, siko ujya umbwira iyo nkubajije, ukabyuka ukaza hano muri salo kuri mashini, sinzi ibyo urimo, usanga ko usigaye. Akabimfashamo, urumva akitegura umukwe akaza. Umva rero mbabwire, abakobwa banjye, ntaciye hirya cyangwa ngo nce hino, abakwe nshaka jyewe ni abakwe beza bafite amafaranga, batari zagegera nirwa mbona zitembera gutyo, abakwe bafite ikintu. Murabona uru rugo mfite saziyemo, niko nashashe papa wanyu ari umusore muzima ufatika. Mubona urebe ukuntu nababyaye, muri beza, muri inzobe, ntimwigeze murwara bwaki, mwarize, murakomeye. Nshaka abakwe bakomeye, sinzabona umukwe usa n'abagerera hano mu rugo. Mujya mureba na papa wanyu ukuntu ameze, sinigeze mpitamo nabi. Manjye ndabikwijeje, umugabo wanjye muramuzi, umva, ni umukire, ni umunyenganda, urumva, arangurira mu Bushinwa, afite amamodoka. Njye mbabikiye surprise imwe ya danger, nimumubona muzahita mwemera. Ni umukire pe, ibintu byose arabifite kuri pe. Ejo bundi yaranansohokanye, cyagiye nta nijoro. Umva, ni mwiza, afite none usasa imodoka ye yayizana hano karitsiye yose izamurwa abantu, ni ukuri. Injira, ni karibu, ntabwo afunze. Wantwaye gake, wantwaye gake, wowe urantwara nkaho wajya, ntabwo nzi. Oya, icara hano. Icara, ariko nawe ukunze kurwara ntabwo ari byo, turajya bampindura. Wakoze urabona ari byo. Ugatinyuka, ndebera ijaketi, ndebera inkweto nubwo yogoshesheje, kandi ubundi uri smart ahantu hose umeze neza. Ese iriya myenda wagiye kuza kundeba wambaye wabaga wayikuye he? Nta nubwo ubu niba ari n'uwatiraga wenda kugira ngo uze umeze neza, dore umeze neza, nta nubwo wakongera ukamutira agasaka nta n'isoni, ukaza kunsetse. Ndeba basi se baramuzi, bari ngombwa, ntekereje bari ngombwa. Famille yawe. Ni famille yawe, birumvikana. Wari kuzana nk'abajama basi babiri bonyine bonyine, sibyo? Aho kugira ngo unsebye ukuntu nari nakwiteguriye kandi warabinsabye, nari nzi ko uzaza umeze neza, basi bakakwakira, none ndebera. Ariko uretse ko numva wabikomeje, ndakeka mama wawe nta kibazo ari bubibone. Ikibazo ni ko nta muntu uretse wowe ukubwiye nabi. Ubundi nkimara kwinjira uturirwa tuhise unsohora, ari nabwo tuhagera twahise usohora unyuka inabi. Oya, ntabwo ari nabi, ni uburyo wajemo. None si uza neza, ukaza wambaye neza, ukaza umeze neza, ukaza nawe ugacamo babiri, utekereza ko ibi byose byari bibe? Reka twizere ko wenda ibi nabikoze nabi, yego, none nkoze amakosa, ariko Niyo wenda mpamvu itumye ubikora, niyo mpamvu itumye twitwara gutya. Nyine kwitwara ntya, ntabwo nari nzi ko nambaye nabi, nzi ko nambaye neza. None se utekereza ko uje gusura umukobwa mukundana wenda kwishima, ukaza umeze gutya, kandi urambabaje. Niko wambwiraga none? Nakubwiye ko urugo rwa Sikoro rukeneye umukomezi. Nakubwiye ko urugo rwa Sikoro rugomba kuzamo umuntu ufite imodoka, ufite amafaranga. Utwaye hejuru wa mutari w'abana. Babonye turi bakeya bari bateguye kujya. Inyama nyinshi, ngemura inyama nyinshi. Ngeze ngo ni umukeka. Kiriya kintu ni igiti nicyo abakinnyi b'umupira ubona batera amashoti. Azabanza mu icumbi hano yanirara muri zibabiri. Byaba nawe Mbarize chéri wawe nimba nta nawe makuru. Mbarize chéri wawe nimba nta muntu afite nanjye nzo mu bakire. Gusa dukora. Basi niba mutanyubashye mwakubashye na mama. Amanota mu buryo cyose. Umva we, mbareke buri mwapfire mu rugo mwakiye. Mwihute! Mwihute muri mwagiye simbura umuntu n'umwe hano. Mugende! Mwihute! Mpamagare barekure imbwa hariya. Hariya, murye kimwe. Musohoke! Musohoke, musohoke, musohoke! Shashe nyine ndanezerewe pe, ndanezerewe kuba mwaje kundeba. Twavuganaga uri mu ngendo nyinshi va China ngo ugiye hehe, nkavuga se kuko azanjyaho ryari? Wigira ikibazo, nahageze. Buriya guhora tuvugana video call biramvuna cyane, nanjye sinjye warose ngera hano. Buriya gukora ingendo biravuna. Sha ni ukuri Imana yarakoze kukurinda. None se harya ngo wari Dubai, wavuye Dubai ujya China, ariko ukora ingendo nyinshi. Nyinshi cyane. Mvuye Dubai, bimwe turabishipinga China, ugomba kuza muri Afurika biba bigoye cyane. Ibintu sha. bigoye. Imana ishimwe ko yampaye umusheri w'umukire, ni ukuri nahoraga mbisaba Imana. Kuba ahubwo sinzi ukuntu mama yabyaye ikizungirizi nkawe, hmm? Umva mama nyine natwe ahora atubwira ngo umukwe nyine wifite, ufite imodoka, ariko wowe byose urabyujuje, ngira ngo uranabirengeje. Oya, urebye nyine umuryango navutsemo ni uw'abakire, kuko papa wanjye afite inganda za kawunga, inganda zenga ibinyobwa. Urumva ni ibintu biri mu muryango, ntibimutere ikibazo. Ukuri, umva Imana ishimwe. Umva Tracy, noneho sinza kumukira. Umva ni ukuvuga ngo bahoraga badutota ati mugomba gushaka iki, abakwe bifite, Oya, abakwe ndifite, kuba b'abakire. nifite. Ahubwo ya gift wansabye iri mu modoka, sinzi niba naza kuyigura. Byose wabinzaniye? Byose nk'uko nabigutumye? Cyane rwose. Utabeshye? Ntabwo byabura. Ibaze umva Imana ishimwe, abana noneho si bazankira. Oya, ugomba kubereka ko ufite Ya sheri mu iPhone wayinzaniye? 16 irahari kabisa. Yewe we, umva Ibyo ni urakoze. bikeya, ibindi biri imbere bizaza. Gake gake. Na ya computer nagusabye? Computer Apple irahari kabisa. Okay, urumva ko umva ndi umunyamahirwe, byose urabimpa. Oya, wibwa uri umunyamahirwe wahuye n'umukire, azaguha byose, mbese ubuzima buzahinduka. Ibintu mama yahoraga ansaba, Imana ishimwe ko biciyemo. Ndahitamo magana na banku. Mbabwira rero ubwo se ibintu by'ubukwe si uguhita tubyihutisha. Ubukwe buriya nicyo najemo, kuko kuguma za Dubayi mvuga ati chéri wanjye tutanari kumwe, gukora ubukwe tugashaka ibyangombwa nkakujyana hanze. Wow, mbega ibintu byiza! Umva, ubu se tuzahajya turi nk'undi mwaka tuzaba twamaze kugenda. Buri mwaka waba ari mwinshi, kereka ibyangombwa bitinze, kuko Nyine ubukwe buri hafi, buri vuba. Ubundi ikibazo ni ibyangombwa, nibyo Oya, wigira bitinda. ikibazo bébé, ibyangombwa bizabura. Ahantu hari amafaranga ibintu byose biroroha. Ah, wa mugani tuzagenda tujye tubabwira twe n'ababosi. Babwira ati mfite chéri ufite amafaranga. Yego, nizeye ko ibintu byose bizaba bigenda bihita Oya, byihuta. byose bizihuta buriya, nta kibazo, kuko papa wanjye ni umuntu ukomeye, afite inganda. None se ubu tuzaba mu kihe gihugu? Ah, wowe waguessinga icyo ushaka wambwira. Njye umva, aho twaba hariho hose, ariko ukabanza ukantembereza hari ahantu hose heza. Urumva Njya wifuza he? mbona Wifuza he? hari ahantu hose za Dubayi. Urazi ko ntabwo ndajya mu ndege, ntabwo nakwiyemera. Urumva, ukabanza ukantembereza ahantu hose nawe wageze nyine. Urumva wowe ibihugu byinshi Bimaze warabizengurutse. gutembera byinshi cyane, byinshi. Ndakeka ahantu ntaragera ni hakeya. Buriya se nk'uwakujyana, ariko ntacyo, tuzahera Dubayi. Tuzahera Dubayi. Dukomeze States hose aho Kandi wifuza. ubu koko mugani nayo yose ujyayo. Ah, kereka nkweretse pasiporo, nuko ntayifite, iri mu modoka, kashe ziruzuye. Ye baba we, mbega umutipe w'umukire Imana yampaye! Ngiye kubwira nyine, ngiye gutangira ubwo mbwire imiryango. Oya, imiryango ibimenyesha, kuko nawe mu rugo papa naramuvugishije, imiryango yose ndakeka nta cyaba gisigaye. Ubwo muzahera mu gufata irembo. Ndumva byazaba tuzagenda dushyiramo nka intervalle y'igihe kugira tubone uko tubyitegura neza. Oya. Tuzabe Amafaranga arahari, nta byo kuvuga ngo inama z'ubukwe, inkwano, amafaranga arahari, salle zirahari, byo kujya ko mu rwara amahoteli, nta ibintu biroroshye. Okay, umva, ndumva bizaba byoroshye. Igisigaye gusa ni ukumenyesha abantu. Muraho? Muraho neza. Makuru yanyu, mwana wa? Amakuru ni meza. Muraho neza? Muraho. Yewe, iminsi myinshi. Myinshi myinshi kabisa. Ma, uyu niwe nakubwira. Eh, niwe wambwiraga, mwana wa? Iyi ni wa Yego. mukwe. Yego. Umaze iminsi Yewe. ndi Dubayi, umunsi nawe byatinze kuza kuboneka. Reka naniyicarira ahangaha mumbwire iriya myenda nateraga ipasi ndabanyitera. Umeze uteze? Ndaho rwose, turaho, turashima Imana. Wari umeze neza? Ndaho, ndakomeye. Mwemwe muri aho? Natwe twari turi aho. Pasi. Karame. Jya mu gikoni se urebe uko wagenza umushyitsi. Yego. Iyi, urebe uko wamugenza. Dore amazi yatembye ageze kure. Ye, nta kibazo, ma. Iyi, mugirire vuba rwose. Genda, genda, mwana wanjye. Nturambirwe. None se mwana wanjye, wagira imodoka? Si imodoka gusa, mfite imodoka zigera nko muri eshatu ziba ziparitse iyo nagiye, ziba ziri aho. Ubutunzi Papa bwo wawe burahari, agira ntibugira akazi, arakora, ikibazo. mufite amafaranga? Papa wanjye afite inganda za kawunga, inganda zenga ibinyobwa, amahoteli. Mu rugo turakize muri make, nicyo nakubwira. Rero twebwe hano iwacu n'umugabo wanjye hano turakize, dufite amafaranga. Ndabizi. Abana banjye barize. Ubwo nta mpamvu y'uko nabona umukwe w'incaricari, ntabwo Oya. umugabo wanjye yamwemera, kandi nanjye sinabyemera, sinatuma umwana wanjye ajya ku muntu udafatika. Sinatuma nanjye ari incaracari intwara. Urabona abana banjye barize, barasa neza. Ndabibona. N'uru rugo urabona ntabwo rukene. Uyu rugo rurakize. Ubwo rero wicara ugubwe neza, mwana wanjye, nta kibazo. Nta kibazo. Nawe nkigira ikibazo cyo kuvuga ngo yashatse ahantu hakennye. Ndakize ku giti cyanjye, famille yanjye irakize, muri make ni ya miryango y'abakungu iba ihuye. None se mwana wa, uri umusitari? Oya, ahubwo nyine ntibigezweho, ntibigezweho ubu Hasi ko ngubu. mbona iyi misatsi njya nyibona n'abantu muri televiziyo, abantu bo hirya mu mahanga za kure. Oya, gusa n'ubundi njya nkora ndi inyuma y'abasitari, hari ibikorwa by'abasitari njya njyamo, kubafasha gutegura ibitaramo, ibintu nk'ibyo byinshi. Hano mu businessman abakora ibintu byinshi bitandukanye. None se abantu bo hanze niba nzi ko bagira iyo misatsi, wowe uba mu Rwanda? Oya. Urahajya hehe? Urabona iyo ubaye hanze cyane utangira kugenda ufata imico yabo. Urabona imisatsi n'uruhu, urabona ko ruba rwarahindutse, ntabwo ruba Ndabona ruhehereye, ntabwo ari nkatwe bino aha ngaha. Oya, ni izuba ryinshi, ni rya zuba. Yego, ni ukuri ntabwo nabavugaga ko wenda nkuru wo muri Amerika. Gutyo. Kubera kuhaba cyane nyine, uragenda ukisanisha nabo, ko mpamaze nk'imyaka irenga 10, imyaka myinshi cyane. Urumva uhamaze igihe kinini. Naranahize buriya, niho nize za kaminuza mu bijyanye na business. Niyo mpamvu ibyo byose mba mbirimo. Ubu se uje na moto, uje n'amaguru, uje n'iki? Oya, imodoka iri hanze, ahubwo sinzi niba mutayumvishe ndayifunga Koko? mu rupangu. Yewe, nari ndi hariya mu gikoni, hari n'imyenda narimo ntera ipasi, ntabwo numvise. Ubwo wabona ariyo mpamvu utabyumvise. Ntabwo nabyumvise rwose. Ahubwo se sinzi nawe mbwira ibyo nakabyihutisha, ndabona amasaha yamfashe, mfite indege nibugende saa 12, nuko navuze ngo mbanze ncanga, mbanze n'umuryango. Kandi koko abantu bo hanze ngo mugendera ku masaha. Ni ku masaha. Sinzi niba wamubwira tukareba. Noneho reka nkurebere, ndebe ahagejeje. Mubwire yihutishe cyangwa azane ibyabonetse, udakererwa mwana wanjye. Cyane, amasaha ari kumfasha. Reka nkurebere, yego. Tugasanga yagize irungu, tugende tugende, nta kibazo. Ma, ko ntamubona? Ko ntabona Junior? Ntabona Junior? Hagiye? Umusize aha ngaha? Niho umusize. Yaba ageze nko ku bwiherero wenda, ko buri Ubwiherero inyuma. bwacu se kuba mu nzu yagiye mu bwiherero hehe? Mana ishobora. Ma, ko ntabona ya kompiyuta yanjye? Ngwiki? Kuvuga ngo ntabwo ubona kompiyuta yawe se, telefone yanjye irihe? Ni pasi. Urabimpa, murabimpa, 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 biri hehe? Telefone sinayisize aha, wambwira ko igiye he muko? None Wambwira ko igiye hehe? nanjye telefone yanjye Wambwira ko ntabwo igiye hehe? ndikuyibona. Yaba igiye hehe? Reba ipasi isaguze ejo bundi. Umva, murabimpa, murabimpa, ntabwo biri bukunde. Ntabwo Ntabwo mbyumva, bishoboka. ntabwo mbyumva. Murabimpa. Abo bakwe muri kunzanira rwose, ubu ngubu abakwe bameze gute muri kunzanira? Muri kubakura hehe? Ese uriya we mwahuriye he? Ma, uri kuri Instagram. Nyiri Nyagarama ni hehe? Sawa, ko nahazi.